Pushupa 3 mu minsi iri imbere iraba yageze hanze. Pushupa 3 ikaba ari filime itegerejwe n'abantu benshi ku isi. Ni na filime igice cya kabiri nico cyinjije amafaranga menshi ku isi muri uyu mwaka. Pushupa itegerejwe n'abantu benshi, bavuga yuko ariyo filimi hari izahinduka filimi y'umwaka. Abayitegereje ni benshi, bavuga yuko yakinyemo abasitari bagiye batandukanye, harimo Tiger Shroff ndetse n'uwo bita Sara yagukiniye filimi zigiye zitandukanye. Harimo abakinnyi bagiye batandukanye kabisa. Iyi filimi ni filimi ikumbuwe n'abantu benshi, kandi iyi niyo filimi bavuga yuko irimo ibintu bihambaye. Ni filimi irimo ubukoryo. Bavuga ko iyi filimi nabari bizeye ko iragira aya mafaranga, ariko iyi filimi bavuga yuko yakinwe n'umuntu batari bazi yuko aragira amafaranga. Mu Buhinde bagira ubwoko bwinshi. Bavuga yuko uyu musore yaturuka mu bwoko bw'Abatamiri, ndetse bavuga yuko Abatamiri nta mpano yo gukina filimi bafite, ariko uyu nguyu yarabigaragaje, agira filimi ibihe byose mu Buhinde kabisa. Iyi filimi yasikuraho filimi bita Sara y'uwo bita Pushpa, yagukiniye Pushpa n'izindi zitandukanye kabisa. Uyu ni umusitari kandi ni umwe mu bahagaze neza mu bafite amafaranga mu gihugu cy'Ubuhinde, ariko ubu ngubu ari Arjun ahagaze neza ku mafaranga. Bavuga yuko iyi filimi yaje guhinduka ikibazo cyo kugenderamo inzirakarengane y'umugore, yaho uwo bita Pushpa yaba yarari gukora icyo bita twacita nk'igitaramo cyangwa se ahantu barebera filimi muri salle mu Buhinde, aho uyu musore bita Pushpa nawe yari agiye kureba iyi filimi nk'ukuntu abasitari mu Buhinde babikora, ariko abaturage baje kumuvumbura yuko ari we iyi filimi bakunze, yuko ari wowe wayikinye. Baza bashagarara ari benshi, baza gukandagira umugore wari utwite, aza kwitaba Imana. Bavuga yuko uyu musore bita Pushpa hari hafi no kumufunga, ariko nta yaje gufungwa, ahubwo yaje kuburana, aza gutsinda, ndetse atanga amafaranga gagiye gatandukanye, baza kumurekura. Aka kanya tuvugana, Pushpa mu minsi iri imbere iraba igeze hanze, ntuzagucike kabisa. Ni filimi nziza cyane yakinwe n'abasitari bagiye batandukanye. Nimutemera ari Arjun, uzemera uwo bita Tiger Shroff.